Yasashimwe bene data, yasashimwe abadukurikiye mwese ku migabane yose, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amina. Kandi twasabiye imigisha iva ku Mana. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, tugiye kuvuga ku magambo atari menshi cyane, kandi ari bufashe imitima yacu twese. Tugiye kwinjira mu bihe byiza, tugiye kwinjira mu munezero w'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryiza, uraryinjiyemo yumva ufite ibyishimo atazi aho bivuye, ariko turahazi kuri Yesu. Kuko Yesu yaje ufite ibyishimo, ufite umunezero, kandi umunezero uwanduza n'abandi. Iyo Yesu akunejereje, umunezero agushyizemo uwanduza abandi. Ngo mwese tubanduje umunezero wo muri Yesu. Amina. Amina. Gusenga Imana. Kadusenge. Mana turagushimye kuguha umwanya mwiza utugejejemo kugira ngo tuganire na bene data ku ijambo ryawe. Mana tubanje guca bugufi kugira ngo utubare gukiranirwa kwacu. Imitima yacu Yesu yitunganye Mana kugira ngo twishimire kandi uzubane natwe. Uzubane natwe abari wuvuga. Twebwe tukubere ibikoresho by'ubwoko bwawe mwami icyo ushaka. Ijambo yereka ritwubake mwami, rigira aho ridukura naho ridushyitsa. Benshi bazaryumva bazafashwe naryo kandi ubwami bwawe bukomeze kwaguka. Urakoze Mana yacu. Rero ni ukuri tuguhaye umwanya wa mbere, twebwe duce bugufi ushyirwe hejuru kuko ari Imana. Ngwino uvuge kandi usobanure ubwoko bwawe buce bugufi nabwo bwumve ubushake bwawe, kugira ngo Mana dukomeze kuguha icyubahiro muri byose. Urakoze mutanga bugingo, ngaho ngwino uganirize ubwoko bwawe. Twebwe tube ibikoresho uvuge, ni ukuri tugushyize hejuru, ntabari twe ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngaho ukora byose nk'Imana, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane gusenga. Amina. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tudatinze. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo akomeye cyane, kuko ni amagambo Yesu ubwe yivugiye. Avuga ko gukurikira Yesu bitoroshye. Ubwo ari Yesu wabivuze, buriya ni byo nyine. Ejo gusoma aho twateguye. Ijambo tugiye kubagezaho uyu munsi turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni cya 9, turahera ku murongo wa 57, tugeze ku murongo wa 62. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwa magambo aranditse ngo gukurikira Yesu ntibyoroshye. Bakiri mu nzira, umuntu aramubwira ati, ndagukurikira aho ujya hose. Yesu aramubwira ati, ingunzu zifite imyobo, n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Maze abwira undi muntu ati, nkurikira. Nawe ati, databuja, reka mbanze ngende mpambe data. Yesu ati, reka abapfuye bihambire abapfuye babo, ariko wehoho genda ubwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana. Nuko undi muntu nawe aramubwira ati, ndi bugukurikire databuja, ariko reka mbanze mare gusezera kubiwanje. Ariko Yesu aramubwira ati, nta muntu ufashe isuka ureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana. Amen. Amen. Urakoze cyane gusoma. Yasomye neza cyane. Okay, aya magambo ni amagambo harimo amasomo akomeye cyane. Akomeye cyane kuko harimo impamvu hano zikomeye zatumaga umuntu avuga ati, ntabwo mbohotse, ntabwo mbohokeye gukurikira Yesu kubera impamvu iyi n'iyi. Yego. Ariko izo mpamvu zose iyo tubonyemo n'ubwo tutarinjira mu ijambo, izo mpamvu zose Yesu azitesheje agaciro. Yego. Hariya wasomye ugitangira, nibaza ko umutwe w'amagambo uvuga ngo gukurikira Yesu ntibyoroshye. Bakiri mu nzira, umuntu aramubwira ati, ndagukurikira aho ujya hose. Hano ni umuntu wabwiye Yesu, kugira ngo abadukurikira mwumve aya magambo uko ameze. Aha ngaha ni umuntu ubwiye Yesu, ariko ku murongo ukurikiyeho hepfo, Yesu niwe wabwiye undi muntu ati, nkurikira.
ubwo ntawo uri gutanga ibisubizo noneho nanone ahandi ngo undi muntu nawe aramubwira ati ndi bugukurikire uyo ni umuntu wibwiriye Yesu nanone ndi bugukurikire haraho Yesu yavuze he n'abantu bamubwiraga kandi bakamubwira ubwo nawe nyine bafite ubushake bakagubwira atari ubasabye yego basabye bikava muri bo bakamubwira okay reka tumanuke amagambo twumve icyo bishaka kuvuga gukurikira Yesu ntibyoroshye ntibyoroshye kubera ko bigongana n'ubuzima bwacu bwo muri iyi si gukurikira Yesu by'ukuri bigongana na gahunda z'ubuzima zimwe na zimwe zacu z'ubuzima bwacu bakiri mu nzira umuntu aramubwira ati ndagukurikira aho ujya hose uyu muntu afite ubushake yumvaga akunze Yesu umuntu niwe wibwiriye Yesu ati ndagukurikira aho ujya hose aho ujya hangahe hose hari ukuntu abantu hari umuntu wumva akunze ibintu bya Yesu akunze ijambo ry'Imana akunze Yesu ubwe ukumva mukunze ukumva aho yajya hose mwajyana hari ubushake bwo gukurikira Yesu ubushake bwo gukurikira Yesu uyu muntu ukuntu byamugendekeye wavuze gutya Yesu baramubwira ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari ngo ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya ahangaha reka amasobanure gutya uyu muntu yari afite ubushake bwo gukurikira Yesu aho ariho hose Yesu yajya amagambo avuzwe ahangaha yivugiwe n'uwo muntu ubwe ati Yesu ndagukurikira aho ujya hose Yesu mbere yo kumusubiza mbere yo gusubiza uyu muntu yabanje kureba umutima we yes wowe ugerewe Yesu ntiwamucenga mujye mubwira Yesu wabanje gutekereza neza uyu muntu afite ubushake avuze n'amagambo meza yabwira Yesu ariko mbere Yesu mbere yuko Yesu amusubiza arabanza areba umutima we areba umutima we asanga uyu muntu nta mwanya yigize aha Yesu mu bugingo bwe aho ugasanga mu by'ukuri mu by'umuntu afite mu mutima we nta Yesu urimo avuze amagambo gusa ariko adafite ntafite Yesu mu bugingo bwe igisubizo Yesu amuhaye kiri kunyereka ko uyu muntu abwira Yesu ngo ndagukurikiraho ujya hose ntekereza ko yamurebye akumva arashaka kujya kubana nawe mu nzu wenda imeze neza Yesu afite ahantu ari Yesu afite ahantu atuye Yesu afite uko abayeho Yesu afite uko arya neza Yesu afite imibereho yumva ashatse kujya kubana nawe muri iki gisubizo yamuhaye kuko yaramurebye aravuga ati uyu muntu aharazi ko mfite inzu nziza n'ibyo kurya byiza nicyo yacungaga nkuko uvuze ntabwo yafite Yesu muri we ahubwo yarakurikiye Yesu kubyo atunze afite inzu nziza afite ibyo kurya afite ibyo kwambara azamfata neza Yesu rero mu kumusubiza aya magambo ni ukumwereka ati ibyo wibwira unkeneyeho ntabyo mfite amukurira inzira ku murimo nkuko wari ufite ntafite Yesu muri we ahubwo arashaka gukurikira Yesu kubera ko ari byo amukeneyeho Yesu ahita amubwira rero ati niyo nzu utekereza ko tugiye kubanamo nubwo buzima bwiza uri gutekereza ko ugiye kundonkaho reka mbaze kubwire ko atari ko nkora ntabwo ari byo nta nibyo ndi gutekereza gutekereza yego ubona ashobora kubisobanura akurikije uko abyumva yego kuko buri wese afite umuntu w'imibereho ariko kugira ngo Yesu amubwire ko ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bikaba bifite ibyari ariko akavuga ko umwana w'umuntu adafite aho kurambika umusaya ntekereza ko ari umugani Yesu yari aciriye uyu muntu akubwira ngo ati nubwo umbwiye gutyo bwose ndagira ngo nkubwire ko ngiye ndi umwana w'Imana ariko muri wowe
nasanze nta mwanya afite muri wowe kandi kuba ntafite agace na gatoya muri wowe biranababaje kuko ingunzu ubwazo zifite imyobo zibamo n'ibiguruko bwabyo bifite ibyari ariko biratangaje kubona njyewe umwana w'Imana umwana w'umuntu uri mu kunsaba ko wankurikira aho ujya hose najya hose kandi mu by'ukuri ahubwo utari kwihutira ahubwo gushaka uburyo nabona umwanya mu bugingo bwawe mu yandi magambo gukurikira Yesu ntibyoroshye ni ukuvuga ngo gukurikira Yesu Yesu akeneye mbere na mbere ko aboneka mu bugingo bwawe niba ushaka kumukurikira no kumwamamaza no kumuvuga neza no kwigisha no gukora umurimo w'Imana banza utunge Yesu muri wowe muri wowe umuhe umwanya abe muri wowe iyo kibazo Yesu yagize aha si uko umuntu ashaka kumukurikira ahubwo ni uko uyu muntu aho kugira ngo yihutire gushaka uburyo Yesu aba mu bugingo bwe ari gushaka gusa kumukurikira gukurikira Yesu atari muri wowe kuri Yesu ari kuvuga ko nta nicyo bimumariye kuko icyo Yesu ashaka ni ukuba mu bugingo bw'uyu muntu ushaka kumukurikira icyo Yesu ashaka ni ukuba mu bugingo bw'abakozi b'Imana abita abakozi b'Imana cyangwa se abakora umurimo w'Imana icyo Yesu ashaka ni uko tumukurikira ko tumutunze mu bugingo bwacu ahandi Yesu aba yasabye gutanga avuga ati kuko umuntu ashaka kumukurikira ashaka kuba abakozi banjye ashaka kuba abapasitoro ashaka kuba kwitwa abahanuzi ashaka kwitwa abapotre ashaka kubaka insengero z'ibitangaza kuri iyi si ashaka kubona kuri social media muhitinga mutwika ariko icyo nshaka Yesu icyo Yesu ndavuga umwanya we icyo Yesu ashaka ni uko yibona mu bugingo bwawe ni uko abona wamwakiriye aha ni isomo ryo kwakira Yesu mu bugingo bwawe mbere yo kwishaka kuvuga ibigwi byo kumukurikira no kwerekana ko wamukurikiye no gushaka kwambara imyambaro yerekana ko umufite no gushaka kwerekana ko umukozi w'Imana uri gukora imirimo itandukanye kuri iyi si ndetse uzwi cyane uri igitangaza Yesu kimushishikaje nuko aboneka mu bugingo bwawe no kuvuga ngo kuko muri cumbi mu bugingo bwawe muri aho mba mu bugingo bwawe kuko mu gihe n'inguzu ubwazo zifite aho ziba urabona kuko ari igihe udakwiye kubona umwanya wo kubamo mu bugingo bwawe kuko umuntu kuri Yesu afite agaciro gakomeye cyane nubwo ngo inguzu zifite aho ziba n'ibisiga n'ibiki byose bifite aho biba ariko umwana w'umuntu ubwe kuko niwe udakwiye kubona ahantu arambika umusaya none kandi ukavuga ngo urashaka kumurikira ese urashaka kumurikira mu buhe buryo urashaka n'icyo ushaka hari ibindi ushaka nta nubwo ari ushaka gukurikira ahubwo hari ibindi ushaka niyo mpamvu nari nkomoje hahandi yuko mu by'ukuri afite ikindi ashaka ari gukurikira Yesu ashaka gukurikira Yesu ariko mu by'ukuri kumukurikira nta mini ibyo byazi biramunejeje Yesu hajya abantu aho babonejwe no kumukurikira kuko Yesu ni araryoshye Yesu ni mwiza hari abantu bashaka kwitirira izina rye kubera ko mu izina rya Yesu harimo inyungu nyinshi hari abashaka gukurikira iryo zina rero mu by'ukuri bashaka kuribyaza undi musaruro ariko mu by'ukuri batamufite muri nk'uko wavugaga hari no gukurikira Yesu irakomeye ahangaha gukurikira Yesu abantu abandi bashaka kubisaba ikiguzi bisaba ikiguzi yee ni ukuvuga ngo Yesu ashaka kwerekana ko kumukurikira bisaba kumutunga yego bisaba kumutunga mu bugingo bwacu none tukamukurikira gukurikira Yesu utamufite kuri Yesu nta miningi bifite nta busobanuro bwiza bifite kuri Yesu mu gihe uva kumukurikiye kandi utamufite mu bugingo ashaka gusobanurira abantu mu by'ukuri hari abantu bicara bagakora proje kandi bakayikoresha izina rya Yesu noneho bagashaka kwerekana ko bakurikiye Yesu kandi mu by'ukuri batamufite mu bugingo nibyo muri kuvuga mbese mu ncamake iri jambo banza utunge Yesu mu bugingo bwawe noneho umukurikire nibyo byiza kumukurikira kumukorera utamufite ntacyo bimaze yego ushaka kuvuga uvuga ngo ufite ishyaka ryiza ariko icya mbere ubanza unyakire nicyo cyihutirwa wowe icya mbere ni ugukizwa icya kabiri ni ugukora umurimo w'Imana gukora umurimo w'Imana udafite Yesu ntacyo bimaze kuri Yesu noneho ngo maze abwira undi muntu ati wowe noneho ni Yesu uvuze
abwira undi muntu ati nkurikirana nawe ati uwo ni umuntu nyine databuja reka mbanze ngende mpambe data Yesu ati reka bapfuye bihambira bapfuye babo ariko wehoho genda ubwirize abantu iby'ubwami bw'Imana ahangana n'itandukaniro kuko Yesu aramuhamagara ari kubwira umuntu ko agenda ajya kwiriza ubwami bw'Imana ubwo Yesu amwemera hari icyo yamubonyemo hari icyo yamubonye dore yaramufite uwo mufite mu bugingo ahubwo yarafite yageze akandi kabazo yageze akandi kabazo kandi cyane rekavuga ikibazo ko yapfuye yapfushije yapfushije se ni ikibazo kirijemo ariko uyu muntu kuko Yesu amubwira ngo genda ujye kwiriza ubutumwa bwiza byo biretse nuko Yesu amwemera nk'uko wamwakiriye ariko akaba yageze impamvu yindi yamubuza kuvuga ubutumwa kubera ko iyo mpamvu yicotsemo noneho Yesu amubwira ati iyo mpamvu yiretse ahubwo njya kuvuga ubutumwa Ok, aya magambo nayo ni amagambo akomeye. Nayo nayo yerekana ko gukurikira Yesu bitoroshye. Nayo ntibyoroshye. Gukurikira Yesu ntibyoroshye. Nawe ati reka mbanze mpambe data. Icyo tubona aha ngaha byo ni uko uyu se w'uyu muntu yari yapfuye. Ibyo ni ntabwo gushidikanya yari yapfuye se w'uyu muntu umukozi w'Imana. Yesu amubwira ati reka bapfuye bihambira bapfuye babo ariko wehoho genda ubwirize abantu iby'ubwami bw'Imana. Rwango bari kuvuga amagambo ntibari guhuza icyerekezo. Umwe arashaka guhamba se, undi agashaka ko uyu ngo ajya mu murimo w'Imana. Bari kuvuga ibintu bisa nk'ibivuguruzanya. Umwe afite ikibazo cya se wapfuye, ariko Yesu asa nk'aho utashaka kucyumva. Aririmbira. Ahubwo arashaka ari kureba umurimo w'Imana uri gupfapfana ugomba gukorwa byihuse. Ok, ubusobanuro bw'ayo magambo nanone turafatanya kandi uri kubisobanura neza biratwungurana ibitekerezo ariko gukurikira Yesu ntabwo byoroshye. Uyu muntu we yapfushije isi. Yesu nta n'umwe abwiye ngo pole, nta n'umwe abwiye ati ihangane. Ihangane we kuko wagize ibyago ndabyumva wapfuje soyo birababaje rwose reka da Yesu nta pura muhaye ariko zuba ko atamukunda aho ndagira ngo mumenye umutima wa Yesu wari we Yesu agira imbabazi agira n'impuhwe ariko ni wa wundi udakora n'amasantima hamwe na hamwe bibaye ngombwa ntakora n'amarangamutima byanze bikunze hawe yakitinga nk'Imana yakitinga nko kuko areba igikwiriye areba igikwiriye ari kuvuga se numwe ndakavuga umurimo umurimo areba biba benshi hari data cyangwa se wo muntu wapfuye hari n'umurimo Yesu yakuvuga ati ibyo bya data wa bya so si byo ushaka kumva ahubwo hari umurimo hari umurimo okay aya magambo yatekereza harimo ibisubizo ariko Yesu yatanze ibisubizo yabishubije deja kuko yamubwiye ngo reka bapfuye bihambira abapfuye babo ku mana abantu badakijijwe Imana bafata nk'abapfuye nk'abapfuye none Yesu arimo kuvuga ngo abo bantu ahubwo so yapfiriye hari abantu bahari mu by'ukuri bapfuye n'ubundi mu buryo bw'umwuka abo bantu bareka nabo bahamba so wowe ngwino ni nk'aho Yesu akavuze ati mu by'ukuri uwo papa wawe cyangwa se wapfuye ntabwo ari bubura bamuhamba kuko barahari hari gasobanura ikintu gikomeye hano hari imirimo itandukanye kuri iyi si hari umurimo wakorwa n'umuntu uwo ari we wese ufite amaboko n'amaguru bigakunda hari n'umurimo utakorwa n'umuntu uwo ari we wese none Yesu avuga ati aho ngaho so yapfiriye hari abantu basanzwe bo kubikora guhaba nta mpano ziri busabwe ni umurimo uwo ari we wese aho ngaho w'umugabo cyangwa se ufite amaboko yabasha barahari humura ntibari ubanukire baramuhamba byaza bikunze kuko barahari kandi barabishoboye
ariko umurimo ndi kuguha wowe bari ntago bawushobora kuko yego ntabwo ari buri wese natumayo buri wese natumayo ku cyambere abo bantu nabapfu kuko bavuga ngo abapfuye ngo bihambire abapfuye doko abapfuye mu by'umwuka barahari reka bahambo umupfu n'ubundi wapfuye mu buryo busanzwe wabo baramuhamba ntugira ikibazo barahari rwose hari bari umunabe hari babyarabe hari bakuru be hari bishwa be hari abaturanyi yewe n'ubutegetsi burahari bwa nabo bwa kontelevona bukamuhambisha nta yewe barahari rwose bamuhamba neza neza bakamuhamba bikarangira barahari ko ibyo ngibyo barabishoboye ntabwo uri busaba impano ivuye mu ijuru ya ni ibisanzwe ariko wowe umurimo wowe ufite numurimo ukora kora ko ufite impano wahawe turutse mu ijuru iyo mpano ntabwo yahawe umuntu ari we wese ntawe uri gusimbure ntawe uri gusimbure amina numurimo w'Imana udakorwa n'umuntu ari we wese kuko hari abo Imana yashyize mu murimo n'abandi tashyizemo ubwo wowe urakenewe aho abandi abahunga batabasha guseruka ni wowe wenyine uhakenewe nutajyayo hari abantu bazakurimbuka ahubwo banapfe ari benshi batabonye agakiza k'Imana kuko ni wowe wakora uwo murimo kuko wabisigiwe cyangwa se wabihamagariwe ujya gukora uwo murimo wowe utandukanye n'abariya bandi kuko wowe umurimo ugiye gukora aho utumye nta wundi wawukora keretse uwo nahamagaye naho bariya ntabwo bahamagariwe uyu murimo wundi kugutumamo ngo bareke barahari bahamba so ntugire ikibazo ahubwo wewe nuko ibyo ugiye gukora ntabwo bo babishobora nibyo nubwo urakenewe urakenewe reka ibyo ngibyo byakorwa n'uwo ari we wese bikorwe kuko ibyo ugiye gukora ibyo ugiye gukora wowe ntabwo byakorwa n'uwo ari we wese numva uvuga ngo abakozi b'Imana rero mumenye ko burya nubwo mwigira mutyo mwibwira ngo muba mukenewe nta mwanya wo kwicara mufite kuko ibibazo birahari kuri iyi si ariko umurimo mukora w'Imana ni umurimo mwahamagariwe ntabwo Imana yahamagaye abantu bose nudakora uwo murimo urawisha ibintu byinshi mukozi w'Imana kuko nta wundi wakoretse wowe wo uhamagariwe kandi ibyo bintu ushaka kujyamo bifite ababishinzwe ntabyapfapfana utabigiyemo utagiye barahari babikora utagiye gukora ibyo ngibyo barahari babikora ariko umurimo ugiye gukora nutawukora urapfapfana kuko nta wundi wakoretse wowe wo uhamagariwe ubwo rero abakozi b'Imana mumenye ko nimubona mwicaye ntacyo mukora muzamenya ko hari gupfa byinshi mu bwami bw'Imana hari kwangirika umurimo w'Imana kuko uricaye ukwirakwiza COVID-19 ngo ubwisengero zifunzwe rero reka twicare ubu ngubu nta kundi ntabwo Imana yafunze iminwa yanyu nta nubwo Imana yafunze amayira yose yadahafunze urusengero hamwe n'ahantu ariko hari uburyo bwinshi Imana yafunguye mwatambutsamo ubutumwa bwiza ikindi ni uko mu by'ukuri ahangaha nyine wari ukomejeho abakozi b'Imana hari ibyo bahamagariye gukora noneho hari n'abandi nyine bashinzwe ni nk'uko bavuga ati abazashyingura ntabwo bazabona noneho ahangaha Imana ishaka gukebura abakozi bayo bari kwivanga mu mirimo itari iyabo yakorwa n'abandi urumva hari abakozi b'Imana bari guta inshingano nk'aho yabonye mu muhamagaro aho Imana yamwerekeje arimo kujya gukora ibyo abandi bakora batahamagaye umurimo w'Imana akajya kubafasha ibyo byabo kandi azi neza ko batamufasha umurimo w'Imana kuko ntabwo babuhamagariwe yatandukiriye yagiye gufasha abandi kandi barihagije bareke ibintu ukora umurimo w'Imana ni byiza ndetse nk'ibyo aba bagiyemo abakozi b'Imana ntabwo baba babikenewemo utabigiyemo ntacyo byaba n'ubundi barabikora barahari hari ibindi byapfapfana utabigiyemo bijyanye n'ubwami bw'Imana ariko ibyo muri kuririmbanamo bindi byakorwa n'uwo ari we wese niho gutakaza umwanya niho kuvangira abandi ahubwo niho urumva si ngombwa ariko mutagomba kujyamo iyo sati hari aho ukenewe yego hatajya uwo ari we wese yego urakenewe ko nta wundi wagusimbura yego naho biriya byo ariko arasaba zagura niyo muri ibyo hamuze n'umwe muri abo ngabo ntacyo ntibabura gushingura n'ubundi haboneka n'undi umusimbura yenda ati ngo kana kayagiye ariko haje undi kuko ni umurimo wakorwa n'uwo ari we wese uwo ari we wese uje yafasha abandi harimo inyigisho ikomeye cyane hano hantu mu buryo bw'umwuka ubikenyemo cyane twe kwivanga harimo inyigisho zikomeye cyane uravanga ibintu urimo kujya gukora ibintu by'abandi by'abandi bifite abanyirabyo kandi batakora ibyawe kandi bitanagira icyo biba utabonetsemo
Even the Tajamo, the Richard River, Pijama Singong, getting home, we could talk as one. Oh, not Jaffa. But you winja, Kukonga, Tawabusibu. Yes. Yes, a tea. They come up for ye, behind me about for your way. We go home, we know. Yenda. Yenda. Yes, it is about the Santa Mango. Nanu shaka kujya kure kuko bimeze je hitugenda je kugwara hanyu ubwirizo ubwa abantu byo bwami bw'Imana Yesu ntarwe mu chance yo kujya ku kureba kuko bimeze ati rekana niba mbanze ndebe kuko basize ba abageze bacukura no no Yesu atugenda cyangwa kuko nareba n'uwo mu burwose kuko bari mu gutinze barahari batanagukereza ukereza kuko ntugera yo ndibana kure kure cyangwa ugira n'agahinda uzino kubwiriza no kubwiriza bikunanire yenda bitewe nuko kukuvuyo ibintu bimeze nabi cyase bari gukereza gukereza bari kurangaza uru bari butumwe bwiza ari cyangwa se ari jambo ari ibintu byishwe kwavuga kuri amagambo nuko undi muntu nawe aramubwira ati ndi bugukurikire databuja ariko reka mbanze mare gusezera kubi wanje we ni madamu nuko undi muntu nawe aramubwira ati ndi bugukurikire databuja ariko reka mbanze mare gusezera kubi wanje sina gusezera gusa mbese numve ko rwose baranyije numve ko rwose nseze byuzuye Icyo bita meaning yo gusezera mbese nyirangize mare mare gusezera ni numva mbese ko ngeze aho numva ko nabasezeye nseze rwose nseze rwose noneho mbone kuza ngukurikire rero ba ariko Yesu aramubwira ati nta muntu ufashe isuka urebe inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana okay my parents want to put isuka ubundi mu bihugu byacu dukomokamo muzi ko bahingisha isuka nyine bakubita hasi bongera bakubita hasi bazamura kubita hasi ariko mu bihugu byateye imbere isuka yabo ni bimashini cyangwa se nubwo byaba ari ikimasa ikimasa kiba gikuruye imashini igenda ihinga ngo ushoreye icyo kimasa cyangwa se ukoresha iyo mashini aramutse akoresha imashini areba inyuma muvuga ukuntu byagenda nuko atwara imodoka reba inyuma kigenda imodoka z'abagabo baze mpamvu Yesu yatanze urugero kuri uyu muntu utwaye imodoka ureba inyuma ntabwo ureba televiziyo ureba inyuma ntabwo ureba televiziyo kandi utwaye imodoka yihuta muvuga ukuntu byagenda nuvuga ngo wakora amadega wagira agisida impanuka zikomeye cyane Yesu avuga ati ntawe ufashe isuka ureba inyuma mu yandi magambo iyo umuntu ari guhingisha ayo mashini akora gutyo cyangwa se umuntu ari guhingisha izo mashini aba areba icyerekezo cy'imbere aho agomba niyo mashini igomba kunyura nyine kuko ntabwo ushobora kureba inyuma ngo umenye aho imashini uyinyuza none se no mu buryo busanzwe noneho reka tufate isuka nyasuka ni mu murima ndimo guhinga none se niba mfashe isuka ngomba guhinga nahinga ndebe inyuma nabyo sibyo ntabwo ari byo kuko buryo uzite sinzi niba warahinze ariko urabizi ntabwo wakubita isuka ahantu utarebye ntabwo bibaho wakubita kwibuye wakubita wakubise mbere yes cyangwa kubita hagati kandi utaye hafi ngo ni ukuvuga ngo iyo uhinga ureba imbere ukareba naho kubita isuka nuvuga kandi iyo uhinga nuvuga ngo uguma kureba imbere igihe cyose yes ntugezemo ngo urebe inyuma kandi ufite isuka yego okay tukajya kuri aya magambo nuko undi muntu nawe aramubwira ati ndi bugukurikire databuja ariko reka mbanze mare gusezera kubi wanjye urumva byamusabaga kubanza kujya kureba madamu yagomba gusubira iwe akajya kureba madamu ariko ntihari umugeni buriya urumva yashakaga gusubira mu rugo noneho ngo abanze asezere kuri madamu we kuko abakuze barabyumva abagabo n'abadamu ibyo tuvuga murabyumva uyu mugabo ashaka kubanza kujya gusezera kuri madamu we
kavuga ati hari ari umuhamagaro nagize ndashaka kujya muri mwe imana ko nifuje kubanza kubanza ngo nze gusezereho sheri wanje noneho mbone ndimo gusezeraho mbone kujya muri uwo murimo imana yamagari inyeretse rero babwire Yesu ni imana z'ubwenge nyine bwose ntabwo ugiye gusezera ku mugore wawe akagenda akavuga umugeni cyangwa akaba ari umugeni umugeni cyangwa se akavuga umugore nta kibazo sinzi ko abagore sinzi ko uyu mugore yakamera ko umugabo agenda ntabwo bishoboka kandi kugukurikira Yesu agavugwaga yagomba kuba agiye pour de bon nubwo gukurikira Yesu bisaba nyine ngo iyo ugiye ubugiye kwiyanga ni ukwiyanga ugasiga ibyawe ugasiga umugore wawe ugasiga umutungo wawe ugasiga urugo rwawe ugasiga ukagenda ukajya gukora icyo Yesu akwereka icyo Yesu akwereka kumvira ijwi rya Yesu ubwo rero nuvuga ngo hari amahirwe yaje gusubira kureba umugore we no kumusezeraho hari amahirwe menshi cyane ko atari kubagira kuri Yesu niyo mpamvu Yesu avuga ati nyaboneka ntusubire kujya kureba umugore wawe ntujyeyo kuko ari byo ugomba gukiza ko ntujyayo nta n'uburi bugaruke ahubwo cyangwa se nuragaruka uzaza ukerewe ibintu byapfuye ujya gusezera ku mugore we iyo ajya kuri umusezero we bakadasinzira akazakanguka ejo agasanga abandi bagiye niba bavuga ngo agasanga abantu agiye atazi n'aho ari ubasange urumva byasaba guhaguruka kandi agahagurukira ahageze ahageze yakumva ijwi anahaguruka nigeze kubona ahantu hamwe bakoreraga perimi nize kubona aho bakorera perimi hazamuka gutya hazamuka rwose ari pandi mbese hazamuka none bakabwira umushoferi uri gukorera perimi bati ugiye guhaguruka uhaguruke kandi udasubiye inyuma hanyuma ukubeze ugende nabyo bajya bandi bazase gusubira inyuma gatoya cyane byaba bitwaye iki ariko hari igihe abatwara imodoka murabizi hari igihe ushobora kuba wasubira inyuma ugakandagira ikintu utagomba gukandagira ni ukuvuga ngo ubwo uri umushoferi mwiza ugomba guhaguruka ku buryo nta kintu usiga wangije mu guhaguruka kwawe kuko basipoza kwenda ko ahantu imodoka izaba iparitse yenda hazaba hari ikintu kitagomba gukandagirwa kandi imodoka ikagomba kuhava byanze bikunze ko utanangije n'icyo kintu ntabwo reka ndagurikije wenda rutari rwiza ariko mfa kuruvuga tuvuge imodoka ishobora kuba yakandagiye nk'umuntu yenda nk'ikirenge noneho aho kugira ngo yenda bakatukuguru bakaba bati ubwo bakandagiye ikirenge byose shoferi akora uko ashoboye ahaguruka ajya imbere kugira ngo ikirenge nyine nibura umuntu arokoke urumva umushoferi mubi ushobora gusubira inyuma nubwo akandagira ukuguru kose no mu nda ahubwo kuko utazi guhagurukira direct ubwo rero kubona umushoferi mwiza ni uko uhaguruka ku buryo nta kintu usiga wangije aho inyuma y'aho uhagurukiye maze niyo mpamvu abigisha bati guhagurukira aho uri udasubira inyuma na gatoya kuko wenda hari ubuzima bw'umuntu bugomba kurengera mu guhagurutsa imodoka hari ikintu tugomba gukandagira mu guhagurutsa imodoka bityo uhagurukira aho uri ntusubire inyuma habe na gato kuko wenda hari Yesu nawe iyo avuga amagambo aba ashaka kuvuga yuko iyo wiyemeje gukurikira Yesu kamere ngo gukizwa iyo wemeje gukizwa aho ubimenye nyine urakizwa hita uhagurukira wiyisubire inyuma byo gusa ngo reka mbanje kumara njye kureba abo twasangiraga abo twafanye gahunda maze babwire ntiyumva ntimugire no kubanga nahuye na Yesu reka da njye nari njye kubasezeraho hagurukira aho ngaho nyine niba hagusubira inyuma kujya kuvuga n'abantu no kubagisha inama no kubabwira ko utarahagura ko waje kuza kubabaza hari n'igihe utanagaruka ahubwo batakuba bagukundira nawe ugiye muri babandi babasazi nawe utaye ubwenge nawe ubaye nka babandi akaba yakubwira ati sigaho ujya muri ibyo bintu ugasanga n'umuhamagaro wawe mbese gukizwa kwawe biranze noneho kugira ngo gukurikira Yesu rero noneho ni ukuvuga ngo niba na madamu wawe
ntabwo Yesu yanze kugira madamu ntabwo byanze ariko niba rugo ako azimitego ishobora kuboneka Yesu winyuma gato utahise wakira Yesu gutunganya bya gutunganya byasigaye bidatunganya gusubira inyuma kugira gutunganya byasigaye byasize bidatunganye byaguhezayo hagurukira kuri kurikira Yesu wakire Yesu mu buryo bwo kwakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niko ngo ni direct niba umwuka w'Imana akuje ugomba kwamba kwihana ukakira Yesu fata icyemezo wivuga ngo ndabanza nje kugisha inama cyangwa se ndabanza bibwire madamu cyangwa se ndabanza nje ku icyo gihe wababyije uko umuntu azabazwa ibye kuko urumva wowe wakijijwe ariko madamu yenda nubwo ari uwawe ugiye gukizwa wowe ntarakizwa uro kujya kugisaza ku ntarakizwa umubwira ibyo ugiye makandi bishobora kuruka atarabwo bitaranye bishobora gutandukanya nawe ahubwo kuko ari igihe bo gutandukana n'iyo ntabwo si gutandukana ashaka kuvuga ashaka kuvuga mbese bigiye gutuma mugira imibereho itandukanye mu myizerere no mu buzima hari ibihinduka byinshi yego yego uwo kujya kumubwira iyo nkuru nziza ariko we imubangamiye kumubwira ko wakijijwe kandi wibwira umuntu udakijijwe kumubwira ko uretse ibingiwe kandi we atarabivamo kumubwira ko ugiye kuba mu buzima butandukanye nubwo arimo mwarimuhuje ko bihindutse ibyo bintu deja nubwo ushobora no guhita rusenyuka ukiri aho ngaho puruta wari guhita uhagurukira ukakira Yesu kuko numara kwakira Yesu bwamufasha gukira nawe ahubwo kuko iyo umaze kwakira Yesu mu bugingo bwawe akaba muri wowe bisigara byirengera yes yes akubakira urugo yes n'umutima w'uwo mudamu wawe utasezeho aragenda akawigisha yego noneho ubuhamya bwahubwo bukafasha wa mudamu wawe gukizwa nuko wijya gusezera kuri madamu hagurukira aho ngaho ubwo no ku badamu no ku badamu nuko niwumva ugomba kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe mwakire ibyo gusezera mwakire kuko nujya kubwira umugabo wawe uti unangiye gukizwa rya ntabwo gukundira akira Yesu nurangiza umwikoreze byose ariko utabanje gusubira inyuma Yesu azagufasha wowe yego Yesu ntabwo asenye ingo muhumure wowe ntabwo asenye arazubaka arazubaka n'ukuri ahubwo Yesu avuga ati haguruka ugende hanyuma ibintu za nige responsable yego munyikoreze ibyanyu byose Yesu amwikoreza atari muri wowe ntabwo byakunda okay tugiye gusenga Imana niba nta kindi ubona ijambo narikunze kuko gukurikira Yesu ntibyoroshye urumva ko bisaba ko nyine umuntu guhagurukira aho ageze aho umwuka w'Imana gufatiye kirizwa aho ngaho nyine mwakirira aho ngaho nta kundi gutekereza kuko impamvu abantu badakizwa barabanza bakabishushanya bagatekereza bizaca mu zihe nzira bizagenda gute se akabanza agabishushanya nta ushushanya iby'agakiza umwuka w'Imana yagusanze urakizwa ibindi byose ugenda ubiyoborwamo na Yesu hari n'umuntu wibaza ati se nzaza ninkizwa nzasengera muri hetoriro ese bizagenda gute bizagatangira kukwibaza ibibazo byinshi cyane ibyo sugira ngo Yesu arakuyobora iyo umaze kumwakira ukavuga uti ndihanye ndihanye ibyo nari ndimo mbivuyemo ndahindukiye nakiriye Yesu ukabyatura ugasengerwa ibindi Imana irakuyobora Imana irakuyobora kandi kuyobora neza ngo nawe yemeje kujya andinda no kunyobora neza neza ibyiza mbona nibi kwizera umwami Yesu no guhora ngendera mu nzira ye ntunganye nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza ampesha no kwinjira vuba mu mahoro Yesu ni responsable. Yo Yesu umwizeye ukamwakira mu bugingo bwawe afata responsibility y'ubuzima bwawe n'umuryango wawe n'ibyawe byose. Donc abayishingiye ibindi byose. Kuko niwe uba responsable. Yego. Nuvuga ngo
nta gihombo kirimo kwakira Yesu yego kuyu mwakiriye nawe aba responsable w'ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe akakurinda kandi akakuyobora amina eh hose neza yego yego mu ncamake aya magambo icyambere nuko uriya muntu avuze akurikira Yesu yevuze adafite Yesu mu bugingo bwe Yesu avuga ati ikingenzi ni ukuba ndi mu bugingo bwawe kwandunye kire mu bugingo bwawe undi muntu wakurikiyeho nuri yavuze ko ashaka kujya guhamba se iyo samwereka yuko ibyo guhamba byakorwa n'umuntu wari wese bidasaba specialty yindi ariko ko umuhamagaro w'Imana uhabwa na uhabwa abantu batoranijwe ko umurimo rero atareka kujya kugukora ko ntawe ndi wakora uretse we uko abo bazahamba se ntago bakora uwo murimo yagomba kujyamo uyu samwere ati menya ko ufite umurimo ukomeye naragutoranije ibyo giye gukora ntago byakorwa n'abariya bari abareke birabarabishoboye yego wije gukora umurimo ko baba batawushobora yego noneho ahanyuma uri umuntu agomba gusezerera ku mugore we ngo akanaka akarwose kumva ko arangije kumusezeraho rwose iyo sambwiye ati haguruka aho ugenda wirebe inyuma haguruka genda nta ufashe isuka nta ufashe isuka wirebe inyuma ukiriye ubwami bw'Imana ndi bakora bavuze bose genda uhaguruke utarebe inyuma kuko nta muntu ufashe isuka urebe inyuma ukiriye ubwami bw'Imana ahangaha bashaka kuvuga yuko iyo ufashe icyemezo cyo gukurikira Yesu cyo gukurikira Yesu cyangwa cyo gukizwa ntugomba gusubira inyuma ngo wazujye ku kwijandika mu bibazo by'inyuma ngo ureba uko bikemura ubwo wafatirwayo yego yego wafatirwayo ahubwo niba ijwi ry'Imana ari kujo nonaha hitu haguruka nka ya modoka bahagurutsa badasubiye inyuma hitu ujya imbere umbura n'ujya imbere nta cyo uzaba Yesu azahita ahubwo ajya hahandi inyuma utasubiye ajye gutunganya ibyawe Yesu wacu ni mwiza kandi Yesu wacu afite imbaraga Yesu wacu azi byose wagiye muri Yesu hacu zicuza mwene data ukurikira Yesu nubwo bitoroshye ko nta gihombo kirimo ntacu kuko ibyo byose bifite amakamba ibyo wigomwe byose bifite amakamba ubukoreye burya muri Yesu harimo imigisha muri Yesu harimo ubutunzi bene data muze dukurikire Yesu nubwo bitoroshye ariko tumukurikire ntabwo tuzabyicuza yego Mana shimwe cyane amina reka dusenge Imana Mana turagushimye ku ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo ryiza nubwo harimo ibikomeye ariko ni byiza kugukurikira nubwo bitoroshye ariko ni byiza kuko harimo inyungu nyinshi kugukorera ni byiza harimo inyungu nyinshi kuko uri umwami mwiza wo gukorerwa uri umwami mwiza wo gukurikira Yesu uri mwiza twarakubonye twabonye kugira neza kwawe twabonye ubutware bwawe twabonye imbaraga zawe twabonye gutabara kwawe Yesu uri mwiza kugukurikira ni byiza kugukorera ni byiza uri mwiza Yesu iri jambo rero rigira icyo rikora mu mitima yacu abantu bazaryumva bose bazafashwe naryo Mana kandi bazafata umwanzuro wo kugukurikira abantu bazafata umwanzuro wo kugukorera batareba inyuma ahubwo bareba imbere kuko muri we harimo ingororano urakoze rero urakoze kubwira ijambo ryiza utubwiye reka nukuri rigirie icyo rikora kuko wavuze ko ijambo ryawe ritazamanukira ubusa buriya haba hari impamvu ijambo ryawe rimanutse haba hari impamvu haba hari ibyo rije gukiza iri rero rikiza imitima ya benshi kandi ukomeze kubaka ubwami bwawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena amena